Yewe ka gitinyiro ndatinyitse nya sasa nuko tugatangiye nimoci kwelero aka ga filime uri umuntu urwara umutima ndagusabye nuyirebe uri umuntu ugira ubwoba aka ga filime rwose sikagenewe wowe iyi filime yagenewe abantu bafite umutima ukomeye nya nuko tugatangiye sasa mu gutangira hari ufite ibyandiko ariko ibyandiko afite biravamo ikintu bitamara bakise ngo iki the doll nushaka kwivugira umuryango buryo bukoroheye wakwivugira umuryango cyangwa ukavuga ubugi the doll nuko bakise iryo zina rya hiswemo sasa mu gutangira hari urebe inzandiko hakuno ninde aracisha minoki ni umugabo wambaye amadarubindi nya aragira ati bose naza kuba nabica arabwira umukobwa umukobwa nawe akagira ati oya nubikore nubikore ugabo w'amadarubindi w'amarinete yambaye ikoti arareba hakuno akareba mapu y'inyubako ikarita nya nuko tugatangiye filime yo yewe akira urebe ibi sasa ahangaha afite ibyangombwa byinshi by'abantu bagiye batandukanye areba amazina y'abantu bagiye kuba baza hakuno uko bigaragara umukobwa urahanga afite ubwoba ndagira ngo byose uze kubyibuka ntihagenda kimwe bibagirwa umukobwa urahanga afite ubwoba aragana n'umugabo ari kuganira nawe uko bigaragara afite ubwoba umukobwa yatangiye kumubwira buri kimwe amubwira byose ntibwatinze ku ruhande nuko tuyitangiye muraza gusobanukirwa nimucikwe rero bari bajya gukina filime mu gace bita jiyoko akana kagenda kaganira mu modoka kaganira inkuru y'urukwavu ukuntu urukwavu rwari rufite ubutaka n'inkuru z'abana ni inkuru z'abana nya nuko tugatangiye nanone wakunze filime zacu ihamagare zanomero ku buryo bworoshye cyane 663 nya ubwo ya 0 yishiriho nya nakana kanya nakangu kasoma inkuru n'abari mu modoka n'aba dutangiye nabo kuki dutangiye gutya rero nya akana kagenda gasoma inkuru y'urukwavu yewe byarangiye wa mwana we byarangiye titiyane akana bakise titiyane urakoze cyane honkire ni abavandimwe bari inshuti kishingi honkire bombi baragenda baganira ariko amagambo ni make sasa uri inyuma we tangira kwataka dududu bambaraga abafite imitima nk'isake nya kishingi kishingi ni umukobwa direkita ubwayo bombi n'abagiye bakarimo aba ari ahangaho bagiye kuba bagerageza kuba bajya gukina filime barayikinira mu gace nya agasimba kabigendeyemo nya sasa imodoka umenya arigeze iyijya imodoka sasa hakuno hari ubyina arabyina nka wiriyamu wiriyamu niwe ubyina mu nyonga igare hakurya hakuno ukayoberwa umuziki abyina nya nya yewe turi hafi kugerayo mwihangane hasigaye amasaha make cyane ngo tugereyo abari aha barambiwe bakoze urugendo ijoro ryose bakoze urugendo ijoro ryose muhumure muraza kuza mwasobanukirwa yewe uriya ninde kiriya ni igiki yewe sasa barabagize iyo bajya barebe neza
menye bari bageze iyo bajya. Hari uwo baje bahamagara Jiyanga, baje bahamagara izina Jiyanga. Jiyanga shyaka niwe uri imbere, shyaka kamugeraho ka Gitumba. Yewe ibite byanyu ni ha ni mu kiwabo barakuzi hakuno bari kumwe director. Yewe baje barebe neza babona icyo uhangana igikoma ibwatinze. Iyi filime nakubwiye ngo uri umuntu ugira ikibazo cyo kwikanga cyane, iyi filime siwe yagenewe. Yewe bite kirahangana igikoma niki ujya utya barebe baramuritse basangana igikoti, ikoti nk'imi usanga ari biriya mu byambaye nya. Yewe nacyo kumbe hari icyanyacyo, noneho hari icyanyacyo ahantu baje gukina filime hari igihari nya kuri ruhande. Yewe kiriya gikoti rwose biragaragara ko ari icy'umuntu ugaragara nk'ushaje, umuntu w'umusaza. Yewe ibyo biroroshye, hari kumwe na director Gayo. Sasa bese gutya barebe hari ugenda hakurya hakurya aragenda gutyo, dore imigendere niyo niyo imitambukire niyo. Dore agatara afite agatadowa, afite agatadowa ahantu baje baparitse imodoka, yambaye ibibote nya. Yewe yewe ndagira ngo nerure unerure rwose sibyo sheri, amuterure amuhekeya amuhate nyonyonyo. Oye urakoze. Yewe nanjye se waneruye koko, nanjye nerura, nanjye shaka nerura wakigoryiwe nya. Buriya umukobwa hari serivisi wamukorera umuhungu utamukorera. Umukobwa yata igitabo hasi ukamutoragurira, ariko muhungu se ariko njyewe aha ku ruhande karacyajyayo karacyakomeza, nanjye nkomeza mbahereza ubusobanuro nyabwo. Dore ishyaka shyaka arareba buri hamwe abari aha ngaho ngo baje gushutinga filime, baje gushutinga filime filimi ntibwatinze. Ah, c'est ça. C'est ça. Ku ruhande ye hampa nuko nuko avuga ati nyuma kurangiza iyi filime izatwinjiza amafaranga menshi cyane, izina ryayo tuzayita The Doll, ni naryo zina rya filime tureba. Sasa batangiye ko bakuru ko bashoboye hari uri kuri kodinga ari gukora aka video nya. Ntibwatinze yewe ukamere neza unkamere neza mukobwa hari urumuri rwaje. Yewe yewe ntukore ikosa mu gushutinga, ntukore ikosa nya. Yewe itegure witeguye igikorwa. Yewe uyu munsi tubahaye ikaze, banyita Yiming. Uyu munsi tugiye gutangira filime bise The Doll, turaza kwita The Doll. Yewe hagarika, baza kuba batangira uyu munsi kuba batangiye kuba bashutinga filime, baza kuba bahera izina bita The Doll, naryo zina rya filime tureba aka kanya duhanze amaso nya. Ibwatinze
Ewe buri umwe aragenda avuga rwose kuri iyi filime rwose uburyo yibonamo akuntu barebye mapu inyubako barimo barebe ubundi inyubako ni iki bajye bakamera hakuntu he nuko hey Sankara yamuhiye ku bwanyu yewe gagitinyiro ndatinyitse nuko mvuga gitinyiro ndatinyitse ngira ngo mfite isuri kanganye Hoya, ahubwo ibyo mvuga harije bivuga nanye ngaje undi alien. Sasa umukobwa yakomeje kutuganirira. Atubwira ati burumwe. Aragenda tubwira. Yewe. Kana ngo mana yanye, araho bakobwa rero. Usanga byonyine nasitara kukabuye ngo Yesu we. Usanga hanini. Bagira amaranga mutima kwaje batubaye kwereka. Yewe uri kundeba neza. Reka nze nkwereka ngiye banyita mbabazi. Je vais me battre contre la conjointure. Babazi, nawe, agomba garagaza uko filime yibona. N'abakinnyi ba filime ku ruhande barakoreka director. Ugomba kuba yayiyobora. Buriya nta kintu kiba kidahari kidafite ukiyobora. No mungu asobanuye ni ngiyoboye barabizi. Nya. Director haragira ati filime yacitse baje kuba twayishutinga tuzayishutingira hano paka irangiye izaba ari filime ikanganye ari filime imeze nk'irimo imizimu ya baje gukina ga filime gakanganye filime yacu ntabwo izaba irimo abantu benshi cyane ngo baze ari benshi cyane Director, aratubwira ko aka filime azaba kuyoboye. Sasa uyu nguyu we ku rundi ruhande ni umwanditsi w'aka filime. Niwe wandika ibyo barakina ni umuhimbyi ni umwanditsi. Ya, barakwereka umwanditsi. Bakakwereka. Yewe. Imwe kabiri gatatu dutangire. Yabaze gatatu agera kuri rimwe baratangira. Yewe nyafite imyaka 20 ndi cyana cyuki yewe yewe nyuma yo gushutinga filime zata nshaka umugabo yewe uravuga ibiki ibyo ntago bihuye ntago bifite aho bihuriye na filime urumva sasa bari kuri codinga mbere yuko bakina filime ubundi ahanini ntaryo usanga babanza kwitinyura bakabanza bagakina ubuntu by'ubugoryi ntuko ubuntu bw'ubugoryi budafatika mbere yuko batangira aho bakina filime Yewe. Yewe. Igikorwa action. Sha. Ni nuko kandi babavuze. Yewe ni ngiyewe mwakteri. Yewe. Nanye ngoma kujyamo. Yewe nanye rwose niteguye mbabazi rwose. Yewe. Buri habiri gukorara. Yewe badukamere twese. Nya nibwatinze bombe barishimye ni inshuti yewe sha byarangiye shanga shanga nikaka kabyica kivanzemo nibwatinze mwana wanjye bugiye yewe mfite ubwoba papa papa mfite ubwoba nakana kari kumwe na se Bombe babasanye gukina filime aho umubyeyi agiye n'umwana aramujyana bakagera ko bakina filime Papa hwa Ariko papa ngiye ngumbuye mama Nanye namukumbuye mwana wanjye Umwana kuba ari hano nago yimushimishije kuba atareba nyina Kandi nyina yewe titi yani mwana wanjye N'umwana we n'umubyeyi Burya ababyeyi baba papa ahanini usanga we bakunda abana n'abakobwa barawubana ni nk'abana b'abahungu usanga ahanini bahuza n'ababyeyi n'abanyina yewe nyemwe mwese turabashuhuje banyita zuhusha yewe nkunda akazi kanjye ni babazi aka ni kambabazi nubona zuhusha umenyekana imbabazi yewe muri kundeba Yewe murandeba dukobwe ikintu twirye ngi binanera iseseme. Ske.
灵不灵的视觉效哎，果。说一说一说，虽然哦，大家都知道，卡拉卡帕古最斯，近啊，在这个瓜布长格篇兰格中，赫。我们的女主演也是发生了非常严重的事故，但是正因为这样呢，剧组也是特意给我们Ewe的ngiyi彩filime排nimara kubona ikinayo ikagira amafaranga戏menshi cyane. 啦。Nye nsanga umukobwa w'umwami karitaka ibintu byo gukora gusa演员bidafatika. 都相处得非常的好。Yewe amazina yanjye zusha azandika mu bitabo hose hose. Urumva nge n'umustari. 帅哥了，Nya,是不是？abakobwa mbere yuko bakina filime barabanza bakitinyura. Bundi. Bagatangira filime bari serie. Yewe hagarara. Hagarara ubundi ngo hagafotosha. Urumva? Yarabafotoye. Kobwe karaha karirya ni kambabazi yewe yewe mbabazi we kambabazi karirya yewe ni kanyawe nigire gufatira karuhuko cyashaka kirareba cyashaka nicyo kameramani Yeah. Mwa chikori uramvuga? Ninjye uri kuvuga? Nje nzaze nkwereke. Nze nguhimbabazi. Kobwa. Hakuno hakuno hari ufungura. Yeye, ratukasira shaho. Imyaka iraha. Kobwa kagiye mu mazi. Ubu ngo bari bitangiye kuvuga ngo cyama tukugana. Upogana simuga kugakora iki? Rakapa, bafite ibitekerezo nk'ibyo barakapa. Baragashya. Icyama tukogana. Ku buryo icyama tukogana. Ni bwatinze umukobwa yagiye mu mariba, cyo bita mariba. Ngo icyama tukogana. Ni bwatinze kuzira hako narebe. Baracya. Kora, kavi iyo nuko. Hari uwaje uhamagara Shyaka Shyaka yaje amuhamagara yumva dekode iri aha hari amajwi bari kumva majwi iyi kese kiri ya nuko urusaku bumvishe urusaku bumvishe ni urw'iki Yiminga, Yiminga. Atangiye babonye hari wiruka, batangira kumukurikirana barebe ninde. Yiminga, baje bahamagara Yiminga. Yiminga ninde? N'urugambe numvise iyo zina. Yiminga. Ariko ariko ubundi umukobwa giye hari cyo babonye gico. Umbicu rusaku hakuno. Turagasura. Sasa gikobwa cyabakangaga. Cyabakangaga ni cyabakanga nuko sasa hakuno mu mazi haruhaye ni mbabazi mbabazi arimo arabatera ubusambo icyanyinjiza muri iyi kara hari inyuma harimo umuryango uzenguruke harimo umuryango musange mwugane mbabazi arimo mariba uko arimo amazi babazi kizagurikira yumve inyuma ye hari uhari ni director director yewe urankanze ariko mana yanjye chief ni umukanze nuko nya hey kakobwa kakandida karawe yewe ko niyamamaje wampaye ijwi ndi mbabazi nkwereka imbabazi titian uri titian uyu munsi ni umunsi wawe w'amavuko papa ku munsi wanjye w'amavuko wari wanshashanyije yuko uzageza kuwareka itabi wansezeranyije rwose ko uzaharika kunywa itabi ukabireka mwana wanjye mama yaba hari akabona ukuntu rwose itabu utakiryishimira byari kumushimisha
papa ndagukunda. Na ni chang shengi ge? Mwana wanyi nae ndagukunda. Ya. Kana kasabye se kujya kare kitabi, kamubwiye ko muza amavuko. Azare kitabi. Ye, bari ko social hehe. Babazi, urani havuga zusha, umenye kare mbabazi. Ya. Ye, umenye ari kumwe na dayere kita. Dayere kita. Bari umenye bari kurasa nkuko yokeshe. Ye, nago mbizi, baraganira. Na bakinnyi ba filime. Tugiye kuvuga ubugoryi. Kugira gutya. Kigoryi. Cyumvisha bari kuba recording. Yewe ri kubumbiriza. Kugira gutya. Hari ibyo barimo. Mbabazi ari kumwereka imbabazi. Yewe, neka nkwereka imbabazi njyewe. Ariko mana yanjye. Mbabazi. Hari uko nagira gutya agatanga imbabazi. Dore imbabazi. Uburyo atanga imbabazi. Burya izina ryo usanga ryo muntu. Bambabazi bose ahanini usanga bagira imbabazi. Ariko mbaba mbaba. Mbabazi waraye mbabarira. Nanjye ndakwereka imbabazi mbabazi bambabazi bagira imbabazi. Mbabazi uraha nawe ari gutanga imbabazi. Nya. Eh. Rakapu. Yewe katata. Kigabo ashwe yewe katata filimira yembimenya ko ibirimo nako ne kuyisobanura bwatinzi baje komeje kuganira shaka yewe iminga wanganze cyaje wa munsi mukanye mukanya gatonya arabakanze上次的感觉不对，这次有雷点交加。那雨是财。你说郝明明出事儿，到底责任在谁呀？都有责任。当时剧组每天都在大夜。 Nya, mwihangane gato cyane. Nandi kunywa ku mazi. Nyandi bwatinze. Ati kize no kujya tuzabasha kuba twavangaha. Vuba. N'uburyo dushobora kuba dukora uko dushoboye kujya dutangira kuba twakina filime na ninjoro. Kujya tuzava ahantu hakiri kare. Zasa ruri kuririmbira. Umwana we yagize umunsi w'amavuko. Amavuko meza. Sasa hakuno. William, bamwerekaga imbabazi. William, kora mu mazi, hari cyamumanuye mu mazi. Agakobwa nako rwose kambabazi. Nkukuri namweretse imbabazi. Yewe. Yewe, nakweretse imbabazi. Aho mbabazi ari? Yumbishe mu mazi. Hari ikidunda. Nya, mbabazi shara cyabakasira. Aracyabereka imbabazi. Yewe. Babazi yigire hakuna rebe mu mazi. William ntibyamugendekeye neza. William hindukire. Kibe William. William yapfuye kare. Mukobwa kumvisha urusaku. Amavuko meza. Amavuko yawe. Mwana uruhangayikishije isabukuru y'amavuko. Titiani yawe nuko. Titiani. Mwana we Titiani nawabona. Titiani nawabona. Mwana we. Hindukira rebe. Yewe, papa ni iki? Nana wanjye reka tuvanga tugende sasa hakuno hari amakamera abareba wibuka dutangiye filime yacu hari umuntu wicaye iwe areba amakamera yose yewe nceceka yewe sasa chief William chief Lu
这你年纪最大，要不你一块去吧，可以出个主意。那我也要去。Chief Lu William，我们要留一个男的。你们见的钱呢？啥个可不可能个开始搞么子？搞了因为弟弟呢。Papa waragaruka ibura hanga mwana wanje bagende barebe ikisha William niki ngabantu babagabo ni batusa ariko si icyamwisha baragihiga ngo bakimaze iki ikiza aho gukaruka bava bwa bwenge bwaba eh bwaba bwaba shinwa yo yewe kiri kaisawa wote tokuchira yewe hano hano ateye ubwoba we Nekan soke hanze imenjiye kwifatira kayaga. Ya. Ibgatinzi. Kize gutya. Shaka. Shaka we nubusanzwe yigirira ubwoba. Shaka kaje tumba kamugereho. Eh, nabonye yarakoze tyise yara eh mu byo rabugabanyisha. Nya kugira gutya hari icyo yabonye imyambaro iri aha uraha papa wa titian titian bagerageze barebe ikishe William niki yishwa niki kese kiriya niki cyamwishe niki kiriyo ya yewe yanga Tony we ngwino ngwino twigendere ye mukobwa kire gutya rebe mu mazi hari cyo yabonye Hale chia mo nye mamazi, aliko ni yabji toho. Ni yabji jiri mamfu. Nya. Nwenjira lewe mamazi. Amaso amheleze neza burya abantu ngo bagira amatsiko. Banu! Kwa gorji! Karebi chiri mamazi niki. Arabizu umuntu yahapfiriye. Abone hakuno. Hari umutwe w'umuntu hari yewe uyu mutwe ni uwande mama hari ukuboko kwamufashe filime ukuboko kwamufashe yesu we yewe chanta rubayiki yewe yewe ntacyo mbaye ntacyo mumbabareye kandi kuba mbakanze chantari ngo ntacyo abaye kandi njye ndakibonye kakibaye ni ukuri chantari njyewe ntacyo mbaye Aiko na ngu nshira mantsiko. Nya, Chantal. Kama gira ho ahunga nyamurambo. Inyamurambo. Nyamurambo. Kama gira neza cyane nyamirambo, neza cyane. Mukobwa mwiza cyane. Ati nk'igisabo nuko kandi. Nibwatinze yakawe yaje yambara ya myamparo. Yambara ya myamparo. Yo mu gihe cyacu. Ya wenda kwica ndanyanda kwica shaka hari cyo rwana nacyo niki shaka kugira gutya rebe shaka ikigoryi hari cyo cyabanye biturutse imbere yacyo ye wakigoryo nitwebwe wakigoryo bigira ubwoba nitwebwe bafashe ikigoryi TTN kugira gutya umugabo arebe umwana we aho yamusize amubwiye ati mwana wenda kugarukira ebe umwana we nabona TTN yewe TTN we bibazo bibaye bibiri Sasa, namba zina we yaburanye na TTN. Bagereze bashaka TTN. Yewe, TTN. Yewe munyana we. Suhusha ni munyana. Yewe, shaka. Ake mwakiri byombo tuzo kuba tuvugana. Turaza gutandukana babiri babiri. Atandukane, ni hagira umwe ugira ikibona abwira abandi abahamagare ku cyombo. Icyombo kiroshya. Yewe, alo, ova, ova, ova. Yewe, nishaka, nishaka. Yewe, tiri gushira mu bugoryi. Yewe, nishaka, alo, ova. Nishaka, mufuga na, alo, ova.
bwatinzi ku ruhande ndikirarebe kibazo kiracyahari iyi filime kibazo kiracyahari ndibutsa ko ikiri The Future mukesha ibi byose mureba n'aya majwi rwose mwumva akaba ava muri The Future Entertainment Titiani yewe munyana babazi munyana kamugereho iyi gicumbi mu misozi muri byumba muri byumba ariwe bavuze wumva ari mu bakiga Young game, Miss Susan, just seen on the house. Yeah, yeah, we're some meeting day, meet the whole. Kuchum, Rushaka Titian, let's numbers. Babas, you're to Rukatang in Babas. Yeah, we, Titian, and one of you, hey, Umukabu, Yahang, like it's good. Umana, Buddha, Kubiara, Mirarusha, Uzamba Zengangi, Fitabana, Batano. Hey, Nakuzi, the girl. Ni hazagiraga kandi dakamenyera nuko hey turi mwito hakuno Titiane sasa hakurya hari amakamera bareba hari amakamera hari ubarebera ku makamera ntindi ni muntu ki sasa shakabuye mukomanuka mana yanjye yewe maranzira muransika sasa cyashaka cyuke gifite n'ubugorye bwinshi kubera umubyibuho no kumanuka ni ikibazo ngo urya byinshi bikakugaruka shyaka yaramanutse yemwe kiramanuka kiniha yewe muvandimwe muvandimwe ari hehe sasa n'undi n'uwa kane nawe ni bana bari kubona bari bane none basigaye batatu filimira yewe shyaka we reka tugende anywe baransize yewe yewe kiramanuka kiniha filimira uzambaze nzakubwira nzakubwira ko filime zigihari nanjye ngifite umunwa wo kuzikora mbibutsa ko byoroshye abadukurikira ku nkoranyambaga kuri YouTube wadusangaho andika ijambo yaba muri mudasobwa yawe yaba muri telefone yawe ya smartphone biroroshye cyane andika ijambo Sankara cyangwa unyarukire ku gasobanuye.net nuko YouTube yawe wandikamo ijambo Sankara The Future ubwo navuga abadukurikirayo hari igihe nabo tujya bishyira tukabibuka tukabahangaga filime bakareba kizi kuri cyabona Titiane ahari yuzuye amaraso yewe Titi Titiane ni cantari ntugire ikibazo kumbe kiragutya kumbe hari cyavuye cyo mama we karabaye filime raho je hey sasa hari itaje kubwa yabizi byuya wese karabaye Chantari, umenye ari kubonekerwa. Ibiraha byo nibisanzwe. Nibisanzwe. Bimeze nkanje mugasobanuye nanje sinsanzwe. Ndi kivejo. Bibuta ko akiri gitinyiru bagize ngo bisanzwe aya majwi. Hari abasobanizi numvise sha bateye. Bavuga nka ba pasiteri. Ngo iyi filime dutangiye kirimo nuza nuko. Ni gutya bivugira kandi nacyo minduye. Yewe tugende tumukubite. Ariko nabona ko abatuye nuko biza. Ntibacike intege. Nuko biza. Ariko narabivukanye. Yewe umuryango urahangana wo wari banye umuryango bageze bapfungura uyu muryango urimo iki
yewe muryango urahangana wo kukingura ni ikibazo yewe uyu muryango wari borotse uyu muginga nitumumenya turaza kuba twahorera urupfu rwa William uyu muginga ninde muginga bagerageze bashake Chief Lu Chief Lu nawe yabuze ariko ntibazi n'irengero rye Chief Lu Chantare n'ubundi nakanditse niko kandika filime rero n'ibitekerezo urumva rero ibitekerezo bya Chantare nabyo ni birebire abategerereza ababwire sasa kuva ku ntangabira cyakomeye batabaje kuba babona Young Waiting sorry mumbabarire ya filime Young Waiting yarinjemo batabaje kuba bagerageza kuba babona TTN nibagiwe ikizina cye eh nuko yewe ni gute twava ahangaha koko sasa shaka we no kuva ahangaha ni ikibazo kuva aha nabyo biracyari ikibazo ese niyo bahava basiga bagenzi babo babazi nawe yashimuswe ndetse na Titian nawe yashimuswe yewe mutansiga mutansiga yewe kiri ahangaha icyo ni ikigo cyafashe n'inyundo ibwatinze Chantare yaje kwicara hakuno atekereza se bakora iki n'abantu bakuze bakora iki yewe njye nabagira inama yo gutaha wenda bakazabara inkuru y'uko byagenze yewe hari icyo ndikumva hari icyo arikumva hari icyo arikumva rero bagiye hanze barebe hanze ese byifashe bite yewe hakurya hari ikiriyo shaka dore shaka imyenda yambaye shaka afite n'ingabo niba arakingira imyambi numbaze ibyo ubona nibyo ndeba ntacyo nahinduyeho nuko kandi bwatinze bakuze hakuno bari gushaka umwana ndetse na mbabazi sasa bari ahangaha bagize gutya bareba hakurya ruriyo sasa ru aracyariho sasa bagusubize inyuma byagenze bite ubwo bamusigaga mu modoka byagenze bite kuki aje yakomeretse byagenze bite ya je cyagihe hari icyo aragiye kuba yagunga aragikatira yari mu mashyamba Chief Lu sasa mu modoka hari icyamurebaga hari icyamurebaga cyagiye kimukura muri ubwo buryo cyagiye kimukura muri ubwo buryo kuza hakuno ku ruhande ugabura aha hari icyamujyanye kera gutya hari amaraso amutonyangaho hari amaraso kureba hakurya inyubako baje mu nyamaririmo ibidasanzwe baje gukina filime kera gutya abona agashoka kari hakuno burya aho umugabo arira ujye umenya yuko byakomeye mugabo harira ukabona umuntu ni ubwanwa
uratembamo amarira. Kureba hakurya hari abantu bamanitswe sha. Tugaruka kakanya sasa. Sasa! Chifu, ru, yaje n'agashuka. Inyuma yabo, hari imodoka yakuziye. Habuze gato yari bariye. Hari uwo yariye ninde. Modoka. Hari uwo yambaye. Iri yande. Nya. Ibyagenze neza. Barapfa rwose ku bwinshi. Barapfa ku rwose gushira bapfira gushira. Yewe, amaraso ngiyeho njyewe Chantal. Nya. Yiruka umugonga yaje afite agashoka. Ye mumbabarire, mumbabarire. Sasa, papa wa Titiani yazanye agashoka. Yazanye agashoka. Sasa, batangira gushwana ubwabo. Batangira gushwana. Ubwabo. Filime. Yewe shaka. Yiruka.